kuhlanganeza kwisi nasitanga kirejeshe ubuntu nimbabazi wanjirie. Haleluya. Nzaturi wawe iteka jose. Ayo maraso yawe turayashimira. Ayo maraso yawe turayashimira. Ayo maraso yawe turayashimira. Imana itwitaho, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uyu munsi, aya masaha, uyu mwanya turagushimye, tunezejwe n'imbabazi zawe muri twebwe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro Kristo. Turi imbere y'amaso yawe rero, Mwami Imana, tugiye kukuramya ndetse tugiye no kuguhimbaza. Nyemerera ibiva muri twebwe bihimbure imitima ya benshi, ibiva muri twebwe bihimbure imitima iremerewe kandi imitima iguye umwuma. Mwami Imana nyiringabo, muri aka kanya nezezwe n'ijambo ryawe, nezezwe n'indirimbo zigiye kuva muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana nyiringabo, ganza kandi utegeke kuri twebwe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Amen. Kuko
namenye ko urakiza kibavaho abe na gato uri nshuti nyanshuti idahindagurika Kwisi na chitanga chirejeshe ubuntu n'imbabazi wagiriye nzaturi wawe iteka byose nzaturi wawe Chachiganza na choniche wamutima wimbabazi nyinshi naonua Yesu Kristo ayo maraso Chachiganza nacho niche wamutima wibawazi nyishi naonua Yesu Kristo kwa Yesu arakuna fasha avabaye owe mutima owe mutima owe mutimurira gwino kwa Yesu Anakuna fasa Ababa ye wose Uwe mutimurira Gwino kwa Yesu Anakuna fasa Ababa ye kwa Kristo umwami akunda kandi afasha abababaye haleluya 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 Oh
nihemuka iyo niyo mana yanjye yitwa nihemuka iyo niyo mana yitwa nihemuka iyo niyo mana yanjye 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 You're the one.